Yesu ashimwe ubwoko bw'Imana. Uwiteka bahire kandi Uwiteka bari namwe muri uyu munsi tugiye kumvaho ijambo ry'Imana. Uyu munsi twifuje kubagezaho isezerano ry'umunsi twahawe n'Uwiteka Imana, ariko ndahamya neza ko uyu munsi tugiye kumva iri jambo hari Uwiteka Imana hari icyo ashaka gukora ku buzima bwawe. Mbere ya byose ka dusenga Imana muri uyu mwanya. Mana, turagushimye kuri Imana, tugushimye kunda kwawe, ineza yawe itangaje shimikana gucumuro wanye natwe iminsi yatambutse shimikana gucumuro. Umwanya tugiye kumva ijambo ryawe n'isezerano ry'umunsi tugiye kubona, tugiye kumva uhabwa kuri itariki y'uyu munsi wa none. Bana kandi dushigikire ukomeze kutuba hafi mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Uri buze kumva iri jambo ubashe kumenera umutima, abashe gukomezwa nawe kandi yongere kugendana nawe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti twakoze, amen. Yesu nashimwe ubwoko bw'Imana. Uyu munsi tugiye kongera kuvuga ku ijambo rivuga ngo isezerano twasezeranyijwe na Kristo ni isezerano twahawe twese n'ubwoko bw'Imana. Tugiye kuvuga ijambo rimwe turi buze gusanga mu Baroma n'ibice 8. Turasoma umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Handitswe ngo nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwaho, kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu, amen. Uyu munsi ijambo tumaze kumva neza, tumaze gusoma ijambo rivuga ngo noneho abari muri Kristo Yesu ntateka bazigera bacirwaho, ngo kuko itegeko ry'umwuka kuko itegeko Yesu nashimwe. Iri jambo nimara kuryumva uyu munsi narisomye ndaje ndavuga ati gatsenga Imana. Ese ubwoko bw'Imana iri jambo bukwiye kuryumva? Ese birakwiye ko ubwoko bw'Imana uyu munsi bwakongera kwakira isezerano? Maze gusobanukirwa neza ko abari muri Kristo Yesu ntateka bazagira bacirwa. Nawe uyu mugoroba, nawe uyu munsi urabwirwa iri jambo, jya muri Yesu Kristo winjiremo indani, ntateka uzigera ucirwa. Turifuza ko ubwoko bw'Imana, turifuza ko kuri iyi si abantu benshi, abantu bose bakongera kwakira Yesu Kristo w'umwami n'umukiza wabo. Ndabibona bimeze nabi kuri iyi si, ndabibona abantu bahugiye muri rwinshi, nawe ubasha kongera gufata umwanya wo kwegerana n'Imana. Ariko ndavugana nawe uyu munsi ngo egera Yesu Kristo, wongere wumve ko wegereye Imana Data. Uyu munsi niwe wongera kwinjira muri Yesu Kristo, ntateka uzigera ucirwaho. Kakongera tubisome, dusome iri jambo nanone turyumviriza neza. Ijambo rivuga ngo nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwaho, kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko y'ibyaha n'urupfu. Ijambo rivuze ngo kuko itegeko ry'umwuka uri muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'ibyaha n'urupfu. Nawe uyu munsi turabwirwa ngo wabatuye ububata bw'ibyaha n'urupfu. Ndizera neza ko ubashe kumva iri jambo, ndizera neza ko uyu mugoroba cyangwa se uyu munsi ubashe kwakira iri jambo, kandi ugiye kongera kwinjira muri Yesu Kristo, kandi ugiye kongera kubana na Yesu Kristo. Ndazi neza ko azakugira neza, ndazi neza ko Yesu Kristo azabasha kugushigikira mu izina rya Yesu Kristo. Ushimwe Mwami, ushimwe kukubwiza neza, ushimwe ku bwoko bwawe bugiye kumva ijambo ryawe, ushimwe ko niyo baba babiri, niyo baba batanu baba bumvishije ijambo bibashe kubahindura mu mitima. Ushimwe yuko ubikoze mu izina rya Yesu Kristo Nazareti turakoze, amen. Bwoko bw'Imana, turifuza ko twajya tuganira ijambo ry'Imana, tukajya turiganira nize kuri channel yacu. Ndifuza ko twafatikanya kugira ngo iyi channel ibashe kuzamuka, twafatikanya hanyuma tukisharinga izi video,
tugakora subscribe twese kugira ngo iyi channel ibashe gukomeza gutera imbere, hanyuma dukomeze ndetse n'ibiganiro byinshi bitandukanye. Tuzagenda dutumira abakozi b'Imana benshi nifuje guhura nabo, hanyuma iyi channel izagenda icaho ibintu byinshi by'iyobokamana mu buzima busanzwe, byose tuzagenda tubibagezaho, kandi turizera ko mugiye gukanda subscribe ndetse Imana ibahereza umugisha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Shalom shalom.